وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مفندمي ربزك وقتانجا إني جيشو نما يسنجشو جاء العشاء الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد نما يا العشاء وسانجو إن نما صلى الله عليه وسلم ناقو يكون دعا كهشير بجانيرو نانو يكون دعا كهشيرا إبدي شرو كبيركو وسانجو بعى أرومغانيو كجيرانجو إيهو تركو جا كروكا كجيرانجو باشيو كرا يهاجر بجاني جرو bityo bibaye byiza ko umuntu ashyira inyigisho ze mu kindi gihe kitari cyo ngicyo n'ikindi kiganiro kitari cyo ngicyo byaba ari byiza kurushaho ariko aramutse ari wo mwanya afite wo kuganira n'abavandimwe cyangwa se ari wo mwanya abona cyangwa se ari umwanya uringaniye utaza kugira icyo wangiza kuri bya bitotsi bya nijoro bibuza umuntu guhagarara ibihagaro bya nijoro cyase gusenga isengesho rya alfajiri icyo gihe ibingibi ntacyo bitwaye ni naho yo mpamvu bamwe bamenya abona ko ari na byiza igihe ari nko kwakira umushyitsi cyangwa se kuganiriza umushyitsi cyangwa se abantu kujya inama kubibafitiye akamaro byubaka idini yabo n'isi yabo ko ntacyo bitwaye ko bashyira icyo kiganiro nyuma ya isha ariko bagacunganywa n'imbibi z'ibihagaro bya nijoro hamwe n'isengesho rya alfajiri wallahu alam.